Benange ndabyumvikana abahanzi barimba ibijyanye n'umuco barimba ikinyarwanda mu njyana za kinyarwanda ariko kikaba kigiye kuba ku nshuro ya mbere aho hazashimirwa umuhanzi wa mamaje umuco w'u Rwanda no mu mahanga. Iki gikorwa ni igikorwa cyavuye igitekerezo cyavuye ku Banyarwanda muri diaspora baba mu gihugu cy'Ububiligi aho Abanyarwanda bakora mu muco aho uyoboye umuryango witwa Karibu Iceberg Omar Severier nk'umuntu w'umuhanga mu by'amateka n'umuco wize muri kaminuza ya Louvain-la-Neuve ndetse afatanya na Bwiza Media yari nge wihagarariye afatanya n'umushanana ndetse na bacukumbuzi b'amateka. Ni igikorwa rero cyatekerejwe hagamijwe kureba uburyo umuhanzi uririmba indirimbo z'umuco zijyanye n'umuco yahabwa agaciro cyangwa se yashimirwa akiriho. Kuki dushobora gushimira umuhanzi ari uko yapfuye tukamuvuga ibigwa ari uko yapfuye, kuki ibigwa iby'uwo muhanzi bitavugwa kiriho? So icyo ni ikintu cyatekerejwe maze dufata izina ryitwa Ikirenga mu Bahanzi. Ikirenga mu Bahanzi ni igikorwa kizakiba buri mwaka hagashimirwa umuhanzi ndetse uwo muhanzi akajyana n'abantu bamuherekeza kugira ngo bamushagare bamwereke ko bamuri inyuma, hari ibyo yakoze, hari ibyo yakoreye igihugu. Kuko buriya umuhanzi yakora ibijyanye n'umuco, iyabungabunga umuco, iyawuririmba akawusakaza hirya no hino, ntago abayikorera abakorera igihugu cye, abakorera Abanyarwanda, abakorera abana bato bari inyuma. Cyane ko umuhanzi burya ataririmbye cyangwa atasize, njyewe ukiri muto cyangwa njye ukibyiruka sinabimenya, kereka bavukiye mu ngo zikomeye ku muco cyangwa se abizi ibijyanye n'ubuvanganzo, abo nibo bantu bashobora kubasha kumenya ibijyanye n'amateka n'umuco. Ariko iyo abahanzi baririmbye cyane nk'urubyiruko, abana bato basha kumva se yaririmbye iki, akaba yanabitindaho. Mvuga ngo umuhanzi ni umwe mu nkingi za mwamba mu kwamamaza umuco no kuwusakaza. Urakoze cyane, utubwiye yuko ari ugushimira abahanzi. Ko ari ugushimira abahanzi, ese nuko cyangwa umuhanzi gushimira umuhanzi nk'uko ubivuze, kuki mwashyizeho ibiciro kugira umuntu aze muri icyo gitaramo, kandi ari igikorwa cyo gushimira atari igikorwa cyo gucuruza? Ni igikorwa nyine cyo gushimira, ariko se nkubaze ubungubu ntago tuzatega taxi se, ntago isare ntago ari y'ubuntu. Sare izishyurwa abo bantu bazaza muri sare y'abahanzi bazakenera amazi yo kunywa, muhanzi azaza bari abahanzi bose mubona n'abahanzi bitanze bazakuzaherekeza mugenzi wabo, kuzashagara mugenzi wabo bakamubyinirira bakamushimira nabo nk'umuntu wabaye intangarugero mu bikorwa bijyanye n'umuco mu kwamamaza umuco w'u Rwanda mu Rwanda no mu mahanga. Nuvuga ngo hari amafaranga yishyuwe, ariko aya mafaranga ntaho ataboneka, icy'ingenzi kigenderewe ni ugushimira. Kuko reka nk'urugero rumwe, none se muri bari abahanzi ntibakora amakonseri bagashyira no ku mafaranga ahanitse, ugasanga konseri itikiragura ibihumbi 30, ariko niba uyu munsi itikishobora kugura ibihumbi 5, ibihumbi 10, ibihumbi 20, ntabwo ari amafaranga menshi. Nuvuga ngo nawe munyarwanda ureba iki kiganiro, ureba Isango Star, nawe ureba Bwiza TV, wumve ko iki ni igikorwa cyo gushimira. Nawe ngwino ushimire, ngwino ushimire abahanzi bitangiye umuco, bahora barwana n'indi mico ituruka hirya no hino muri iki gihe kitoroshye, igihe cya tekinoloji, igihe abantu biga imico bayikuye ku mateleviziyo, bayikuye ku masocial media, bayikuye ku maradiyo. Noneho ni igihe wowe ukwiye kuvuga uti nyamuneka warakoze, nyamuneka komeza ukore, ngwino ushimire umuhanzi. Nari na mpamvu tubwira Abanyarwanda bazitabira kiriya gitaramo kuza batwaye impano, zana nibura ururabo, zana inka. Inka ni nyinshi, hari zo muri Beneri, hari inka zo mu Rwuri, hari n'inka zizaza muri telefone, byose birashoboka rwose. Muze dushimire abahanzi, tubereke ko tubari inyuma. Ni igikorwa cyateguwe n'abahanzi kwabo, abahanzi urumva. Noneho ni igikorwa cyiza, harimo Abanyarwanda bo muri diaspora, akabona Abanyarwanda imbere mu gihugu, bivuze ngo nta Munyarwanda n'umwe ugihejemo. Niba uyu munsi harimo Abanyarwanda bo muri diaspora, hakabamo Abanyarwanda b'imbere mu gihugu, bivuze ngo twese tugihurizeho, tuyishyireho umutima, kuko umuhanzi niwe uduserukira ibihangano bye. Twebwe ntidushobora kwambuka ngo tugere muri Kongo, ariko cya gihangano kiri bwambuke kigere muri Kongo. Ndushobora kwambuka ngo tugere mu Bubiligi, ariko indirimbo y'uriya muhanzi irambuka. Nigera umuntu ayumva, arayumva muri ya njyana yacu yo gushayaya, njyana yacu y'ikinimba, urumva deja yumve mu rurimi rwacu. Umuco wacu wamaze kugera he? Wamaze kugerayo, hatangira habe noneho uburyo bwo kuinfluensa abantu bamenya icyo ni ikinyarwanda, ese wowe n'umunyarwanda. Urumva hari abahanzi, ni ishusho yacu, ni isura yacu igenda ikagenda mu bihugu tutabasha kugeramo. Watubwira icyo mwagendeyeho kugira ngo muhitemo k'umuhanzi ku ikubitiro muzaheraho ari Kayirebwa? Ikindi nanone mukatubwira nanone bariya abahanzi bo kuba bagiye babaherekeza
ese mwashingiye kuki ko abahanzi dufite bagakondo bakiriho ari benshi kugira ngo muhitemo ko ari bariya bazabaherekeza kuko abahanzi ni benshi mwahisemo bariya niki mwagendeyeho impamvu twahisemo bariya abahanzi ndaje nkubwire ko igitaramo kimaze amasaha ane tekereza wowe wakwicaza amasaha ane naho wabye n'amasaha ane waburushye abahanzi bazakigaragaramo n'abahanzi barindwi n'abagudushyizeho n'itoro n'abanzi batandatu n'itorero urumva ntago afata abahanzi bose arimba muri gakondo ngo baze bakigaragaremo biragoye cyane kandi byiza ntago bishira ntago ibintu byacu by'umuco ntago ibintu byacu by'ikinyarwanda by'ingino byacu ntago duteze kubimara tuzagumya tubirye n'umwaka utaha tubirye n'undukurikiyeho tubirye niyo mpamvu rero twafashe abahanzi bakeya bashobora kuzaherekeza mugenzi wabo ariko nanone mu gihe cyagenwe tuvugurumba tuzabikora igitaramo kizari ku cyumweru ku itariki 8 z'ukwezi kwa gatatu azaba ari ku munsi w'abagore ntago abantu bazaza ngo bicare muri sare bageze mu gitondo kandi wendeje bashobora kujya ku kazi bashobora bakeneye gushaka amafaranga byose bigomba gutegurwa hagendeye ku gihe hagendeye n'ubuzima abantu barimo nyuma kuvuga ngo hashingiwe kuki hashingiwe ku bintu byinshi hari kuba umuhanzi byonyine kuba umuhanzi yaragize uruhare mu gusakaza no kwamamaza umuco w'u Rwanda mu Rwanda no mu mahanga hari kuba uwo muntu yari atarageze atatira igihango ngave mu njyana yararimo muri iyo njyana yacu ya gakondo ajye kuririmba indirimbo z'amahanga cyangwa asaje gukopera ku njyana uyu munsi none iyo turebye abahanzi barimo barakopera kubera ikintu ubucuruzi ibintu byabaye ubucuruzi uyu munsi none abahanzi bari mu njyana za gakondo bameze nk'aho badacuruza bo ntago bagurisha nuvuga ngo ni ibintu bibarimo kandi bumva ko bagomba kubikora ari nayo mpamvu twe twumva ko bakwiye gushimirwa niba uyu muntu atarakopiye umuco w'ahandi akagumya kunamba ku muco w'u Rwanda ni ikintu akwiye gushimirwa icyo ni icya mbere nubwo ntari bashe kukubwira wenda ibi izo karakteri cyangwa se ibyashingiye kugira ngo umuntu atoranywe aya nkubwire ko tufashe kuri Kayirebwa. Kayirebwa ni umuhanzi watangiye kurimba mu myaka ya za 60. Bamwe twese ntago twari twakavutse. Nge naravutse ndaraho ntangiye kumva muziki ntangiye kumva Kayirebwa. Wowe waraje usanga hari na generation zari irungano rwe batangiye kumwumva yatoje abantu benshi mu kuririmba. Hari abamwigiyeho. Noneho turebe n'ikindi. Kayirebwa ni umuhanzi ufite indirimbo waciye agahigo icyo bita signature tune nuvuga ngo ni za ndirimbo zifungura ibitangazamakuru cyangwa zifungura amaradiyo abumvaga radio Rwanda kera na indirimbo ya Kayirebwa niyo yatangizaga ibiganiro bya radio niyo yafunguraga radio abumvaga radio muhabura mu gihe cyo kubohora Rwanda indirimbo ya Kayirebwa umunezero niyo yafunguraga radio ninde muhanzi ufite uyu munsi wa none nawe rero hari ibintu byinshi twavuga ari kriteria nyinshi zirahari twanazibabwiye cyangwa se dushobora no kuzibabwira namwe mwaza kuzibwira abakunzi ba Isango TV bakazimenya ariko twumve ko ikintu kigamijwe no gushimira umuhanzi kuki ubundi tuzavuga umuhanzi apfuye mureke tubashimire bakiriho kuko nibo ndongozi z'umuco nibo kirenga bakwiye kutujya imbere hari abahanzi bakiri batoya twabonyemo harimo nka Karasira harimo Jules Sentore akabamo ndetse na Mani Martin ese kuki mutaretse ngo babe ari generation imwe cyangwa urungano rumwe bahanzi bakuze gusa mugahitamo gushyiramo n'abari abana nyine reka nkubwire ikintu cyumvikana ariko se uzabaho utabyara umuco wacu kubyara iyo ubyaye bavuga ati rwose iyo bagushyingiye bakwifuriza kubyara bivuze ngo kuba dufashe Mani Martin tugafata noza Karese Karasira tugafata Jules Sentore bariya ni nabana baba Kayirebwa nabana ba Muyango nabana ba Maria Yohana kuba uyu munsi wenda abantu benshi bashobora kwibaza ngo Mani Martin se n'urubyiruko uyu munsi kiriya ni ikimenyetso kikwereka ko Mani Martin yakwigera kuri Kayirebwa Mani Martin yakwigera kuri Muyango Jules Sentore yagendera ku birenge bya Muyango yagendera ku birenge bya Masamba yagendera kuri nuvuga ngo hari abakurambere muri ibintu by'ubuhanzi ibintu by'umuziki babanjije bari abana abo bantu dufite nibo cyitegererezo niyo mpamvu rero bagomba no kugira abaherekeza abana bazagumya nabo bariya ba Mani Martin ba Clarisse Karasira ba se Jules Sentore n'abantu n'ubundi tuzabona mu myaka iri imbere nibo bantu bazakomeza gufata inkoni za bariya bakuru cyangwa se bariya bamama bariya ababyeyi bari kuririmba biriya bihangano by'umuco urakoze cyane wabwira iki abantu bo mu ntara aho gitaramo kitazaba kizabera i Kigali nk'uko twabibonye kuri afishe ari abantu bo mu ntara wenda bakeneye ku gitaramo cyabasanga ndetse ari n'abantu bitazakundira ko baza muri icyo gitaramo wabaha ubutumwa ki iki kintu nababwira ni uko bumve ko iki gitaramo ubu buhanzi ugushimira abahanzi bizashimirwa mu izina ryabo
ariko nanone ntago bakuye kuguma mu byaro nabo nibaze baze dutaramane baze twishimane baze dushimira abahanzi ariko nanone nabo baratekerezwaho kuko umwaka utaha uyu munsi ni ikirenga mu bahanzi inshuro ya mbere umwaka utaha ashobora kuzana inshuro ya kabiri indi inshuro ya gatatu kuki bitabera ibutare kuki bitabera Nyagatare kuki bitabera Rubavu kuki bitabera mu gihugu hose ikindi kindi nuko indongozi mu bahanzi ni umushinga ushobora kuzabaho akabaho na mize akabaho isomero ku buryo ushobora kuzaza uri umwana muto ukeneye kumenya amateka ya Kayirebwa kumenya amateka ya Muyango nkubu hari abantu batazi Maria Yohana ni umuntu waririmbye indirimbo insinzi ushobora kumenya ngo yaririmbye ryari kuki yaririmbye insinzi kaboneka so ushobora kuvuga uti kuki Muyango yaririmbye atangiye ryari undi Muyango ni muntu ki namwigira hiki akenewe kuba isomero ry'abahanzi tumenye ngo abahanzi bacu indongozi mu bahanzi ese ni ibiki zakoze ni ibiki dukwiye kuzigiraho nuvuga ngo uyu mushinga cyangwa se igikorwa kigenewe abantu bose kandi kizagera ku bantu bose ariko uzashobora ku itariki 8 ni inshuro ya mbere kizaba kibaye azaze twishimane dutaramane ariko bumve ko bashonje bayishwe kandi byiza biri imbere hose tuzagerayo dushimye ko mufitanye umubano wa hafi cyangwa n'imikoranire myiza hamwe n'abahanzi bo hambere bafite abakunzi benshi batandukanye baba ahantu henshi hatandukanye ariko abakunzi babo bamwe ntibabazi ngo bariho abandi bazi ko nubwo bariho wenda ntibaboneka wababwira iki ku bahanzi babo bakiriho bakunda nk'ubutumwa cyane kuri gahunda mufite kugira ngo bumve yuko icyo bari bazi ko babuze ubu ngubu bagiye kugaburirwa rya funguro risa nk'aho batabonaga mu magambo make ngusubije icyo nahubwira nuko iki ni igihe cy'abanyarwanda ni igihe cy'abantu bakunda injyana za kinyarwanda twese twumve ko iki gikorwa kiri kuba iki gikorwa kigomba kuba ni igikorwa cyacu twese abahanzi barahari abahanzi bazaba bahari rero icyo nababwira ubutumwa nabaha nuko bumva ko ni umwanya wacu wo gushimira abahanzi ni umwanya wo gushimira indongozi mu bahanzi ni umwanya wo kugira ngo twishimane uzabishobora azaze ariko n'utazabishobora umwaka utaha bizakunda nge numva icyo nababwira cyo nuko twumve ko ikikorwa ni cyacu ushyikira umuhanzi umve ko umuhanzi ariho kubgawe umuhanzi ariho kubgacu twese kuba indongozi mu bahanzi azabibaho kubera ko duhari agomba kurengera uwo muco wacu agomba kurengera gakondo yacu kuko nkuko twabisobanuye kare abahanzi indirimbo zabo cyangwa se ibihangano byabo bifite uruhare rwo kurwana na ya mico yindi ishaka kutwinjirira ya mico ituruka hanze nibo bafite uruhare rwo kugira ngo nabo bapeze so basunike so rero njye icyo nabwira abantu nuko iki ni igikorwa cyabo baze bakishimire bacyakire bumve ko rwose gushimira umuhanzi ni uruhare rwawe kuzaza ufite ururabo ukamushimira kuzaza ukamukora mu ntoki niba ufite n'ikibazo ushobora kuzaza ukakimubaza kuko ati se kuki waririmbye indirimbo wenda urubambyingwe n'urugero ese kuki waririmbye none twaza iyo turi inyungu none twaze dushaka guhita uvuga uti abanyarwanda koko dufite ubushongore n'ubukaka ubundi tuje abazungu bajya hehe ni urugero genshi wakubisobanura gutyo ariko wowe ushobora kuzaza ukabyibariza kare guti se kuki waririmbye iriya ndirimbo ni umwanya w'abanyarwanda ni umwanya wacu twese abantu bakunda injyana za gakondo dushyigikira ubu ni uburyo bwo gushyigikira abahanzi umuhanzi n'umwereka ko n'ubundi yabikora utaramushimiye yabikora ntacyo wamuhaye ni umwanya wo kumubwira ngo nkuri inyuma ndagushimiye warakoze icyo cyonyine ni motivation ni uburyo ni gumutera imbaraga ni no gutera imbaraga abandi bari inyuma babo bamani marita bo ba Clarisse Karasira ba JS Ntore kugira ngo nabo bakomeze bagende muri uwo mujyo wabakuru babo ni ukuvuga ko muje muri igisubizo ku bakunzi b'injyana za gakondo cyangwa b'abahanzi bo hambere bakuze ariko batabona uburyo bwo kuba bahura nabo sinavuga ko tuje turi igisubizo kuko murabizi ko n'ubundi Leta y'u Rwanda ikora mu buryo bwinshi ifasha abantu ifasha abahanzi kugira ngo bakomeze gukora inshingano zabo twebwe icyo tuje nk'inyunganizi twe turi abanyarwanda kuba turi abanyarwanda ni umwanya wacu wo kugira ngo dufatanye so nta muntu uzatwubakira igihugu umuco wacu wabangaga ukatagira umuco karazima igihe umuco wacu uzabuducitse ntaho tuzajya so ni umwanya uruvango wowe uzubaka ibyo nyirimanze yabuze basobanura ati tuzarwubaka abana b'abanyarwanda so kurwubaka ni gute ni mu bikorwa ni mu bitekerezo iki ni igitekerezo cy'abanyarwanda kandi ni wubaka umuco uzawubaca wubase n'igihugu igihe rero ibi tuvuga ngo ubumwe ubwiyunge ubupfura ibi byose biva kuko dufite umuco
igihe rero twumva ko igikorwa ari cy'umuyobozi runaka ari cya ministeri ntaho twagera twe tuje gutera ingabo mu bandi babikora nka ministeri ifite mu nshingano turabana bayo ibikorwa biteguye kugira ngo natwe tugire umusanzu dutanga ku gihugu cyacu mu kubaka umuco no kuwurinda reka tugushimire murakoze cyane nje nitwa Kayiranga Mekimel Kiyoro bisanzwe ndi umuyobozi wa Bwiza Bwiza Media nkaba ndi coordinateur cyangwa se ndi umuhuzabikorwa w'iki gitaramo n'iki gikorwa ikirenga mu bahanzi cyangwa se uyu mushinga witwa indongozi mu bahanzi nkaba ndi n'umuvugizi PR wo w'iki gitaramo mu gutanga amakuru